Uwiteka yamishuriye, yambwiye ngo ntangarize abantu amarozi bita ibihuha bayirinde. Mu bushobozi bwo kurwana n'amarozi, kuko ibintu nk'uko Imana yamishuriye ni uburyo abantu bagiye kurwana n'imbaraga z'amarozi. Mvuze icyiciro cya mbere, ariko ni ibyiciro bigeze muri 20 uburyo abarozi bakoresha baroga abantu. Ubwo buryo bwose umwuka w'Imana anyeretse uburyo ntambara zose abantu bazagenda bazirwana. Ariko ubwo buryo bwose, uburyo bwa mbere ni uburyo bwitwa igihuha. Iyo umurozi yakuroze bikanga, akoresha igihuha. Ashaka gucunga uri mu kazi keza, akaza akakubwira ko mu kazi haguyemo umuntu, abantu bose baze mu kazi bahapfira, ukabugasezeyeho, akaba aragushoboye, aguteje inyatsi. Ashaka gucunga uri twara imodoka, agahita agati imodoka n'abayiguze nabo barapfuye, ubwo ukabura yitaye. Ashaka gucunga utwodesheje inzu uyibamo kandi amafaranga wari ufite, akagutuma akakubwira uburyo nzu abantu bayigiyemo bahapfira, ukabura sohotse uragiye, iyo ni inyatsi kari gutereje, ni igihuha. Amarozi bita igihuha kuyatsinda ni ukubitesha agaciro, ukavuga ngo byaba bihari byaba bidahari, Imana nizeye ni Imana y'ubushobozi, ni Imana y'inyembaraga, ni Imana ikuraho ibyo tureba n'ibyo tutareba. Ndabwira abantu bankurikiye bafite ubwoba, Imana wizeye wayinganya iki? Ubu ngubu baraguteze ngo barebe kupfa ntacyo uzaba. Imana iturinde we, ishyari ragatsindwa. Igihuha kiri gutuma umuntu yubaka inzu ntayibemo, ukayubaka ukayivamo kubera igihuha, bakakubwira uburyo uzayigwamo. Ariko iyo akurokora urupfu rukomeye, iyo akurinze cya gihe, iyo akwimanye cya gihe, izabura kukurindira mu iyo nzu iguhaye. Iyo aguhaye abana, bizanira kubarera ngo bakure. Iyo agukoreye ubukwe, izabura kukurindira umutekano ngo urugo rwawe rutere imbere. Ndagira nkubwire ngo tesha agaciro ibyo wariye, igihuha wariye, igihuha wumvishe kikinjira mu matwi yawe, kiri kugwangiriza ubuzima bwawe. Tesha agaciro igihuha kikuriho. Igihuha cy'abavuga ngo ntabwo uzashaka, niba bakuremye. Iyo wamenye Kristo ukubaha Imana, Imana ikurindira mu maso y'abarozi. Imana iguha kubyara abarozi bahari, Imana iguha gucuruza abarozi bahari, Imana iguha gukora ibitangaza abarozi bahari, Imana iguha kwiga abarozi bahari, Imana iguha kuzamuka abarozi bahari. Batanga ibitambo bagasanga Imana iri kumwe nawe, baragucuragura bagasanga Imana iri kumwe nawe. Urankurikiye n'uyu mwanya, Imana irakwimanye. Baravanga uzasara, Imana ikaguha agaciro. Baravanga uzagenda wunamye, Imana ikaguha kugenda wunamutse. Baravanga uzagenda uri kimuga, Imana ikakurinda. Oh haleluya! Iyo wamaze kumenya Kristo wakurikiye, bavuga ko uzatoragura amashashi, Imana ikakwimana. Bavuga ko uzapfa ukenyutse, Imana ikakwimana. Bavuga ko uzasabiriza ukagaburira imfubyi mu cyimbo cyo gusabiriza, Imana ikaguha umugisha ukagaburira imfubyi. Bavuga ko uzapfa utabonye ibyangombwa, bakakubona fiza bayibonye uri gushima wuriye indege. Uzagenda ubisimbuka, uzaba depasa mu izina rya Yesu, uzababanaho lerashakotre mandore pa. Uwiteka kurumye ngo shitse umutima mu ndutuze, uwo mutima wawe uhagaze, ubwo bwo ufite n'ubwiki. Uwiteka kurumye ngo komera, uzashaka uzambara agatimba, uzagira agaciro. Uwiteka kurumye ngo komera. Hari amarozi aturuka ku ishari, hari amarozi aturuka ku bitambo, hari amarozi aturuka kuri munyangire, hari amarozi aturuka cyane cyane, nasanze amarozi menshi aturuka ku ishari. Aya marozi rero kugira ngo uyashobore kuyirinda, icyambere nuko ugomba kuba
warasobanukiye ko hejuru y'abakuroga hariho umuremyi wawe, hariho Imana yakuremye, hariho Imana ishobora byose, hariho Imana izi byose, irebera hose icyarimwe, ifite ubushobozi bwose mu kiganza bwo kuba yarinda umuntu. Hanyuma n'umuntu usenga kugira ngo aneshe ababarozi, ugomba kuba ufite abita abinginzi, abantu bagufasha mu masengesho, bagufasha mu buryo bw'umwuka. Igihe cyose uzabaho udafite abantu mufatanya mu gusenga, abarozi bazakwihererana, bakwambura ibyawe, bakwambura abana, bakwambura umunezero, bakwambura ibyishimo, bakwambura iterambere, bakudindize. Isi Satani cyabereyeho ni ukudindiza abantu, abantu bagatakaza ibyiringiro, abantu bakababara, bagatura mu mabaro, umuntu akagera aho agambira kwiyahura. Twongeye kubaha ikaze nshuti mwese mudukurikiye. Amazina yanjye ni Harerimana Werarisi. Hari hashize igihe tutaganira nicaye, kuko sinkunda kubikora, mbikora hari impamvu yabyo. Ndagira ngo uyu mwanya wowe umbonye uha agaciro kandi witondere, kandi ugira amatsiko yo kugira ngo wumve ubutumwa buri mwaha hantu. Ndagira ngo tuganire ku kintu cyitwa amarozi. Ntabwo abantu bose ariko bagira umugisha ku Uwiteka, ariko Imana igisobanurira abantu amarozi, ndetse ikababwira n'uburyo abantu bagomba kuyirinda. Rero nagize umugisha ukomeye cyane, maze iminsi umwuka w'Imana duhishura ku bintu bijyanye n'amarozi. Amarozi ni ikintu kibi cyane, ntabwo ari ibintu umuntu yavuga mu minota umwe, isaha imwe ngo abirangize. Ni ibintu bisaba umwanya munini, ariko ndashima Imana ko Imana yaduciriye inzira, aho kubivugira harahari, nta kibazo, muzagenda mubikurikirana. Imana rero nihabwe icyubahiro. Amazina yanjye ni Harerimana Werarisi, nkunda gusenga. Imana ishimwe. Reka tutange dusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ishobora byose. Uyu mwanya nyemera Kristo abantu bagiye kudukurikira, abazatwumva, abazumva uyu mwanya, baziyagire icyo basobanukirwa, kandi usobanukirwa babohoke, bakire. Abafite ibibarwanya bose, uri Imana ibasha kubakiza, kandi uri Imana ibasha gukuraho igisuzuguriro ku muntu kikamuvaho. Wigeze uvuga ijambo uravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye, kandi Mwami ni wowe utabara, nta wundi muntu utabara. Iyo watabaye uratsinda, ntabwo ujya utabara ngo utsindwe. Abantu benshi muri iyi si bazengerejwe n'ibyo batazi. Abantu benshi bafite ibikomere, abantu benshi bafite intambara, abantu benshi bafite agahinda, abantu benshi bibaza ahazaza ntabwo bahabona, kubera ko bararwana n'ibitagaragara. Ariko turagushimye kuri Imana igiturwanira natwe. Uri Imana iturwanira ku manywa na nijoro, aho tureba naho aho twirirwa, ubuzima bwa buri munsi uri Imana iturwanirira. Utaturwaniriye ntitwabaho, ariko uri Imana iturwanirira ukadukiza imigambi ya Satani. Nyemera Kristo umuntu tugiye kubana muri aya materaniro afashwe, imbaraga z'Imana zimusobanurire, umwuka wera mushyigikire, mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Ibi bintu nkuzaniye mwene data, ndagira ngo umwuka wera gushoboze ubashe gusobanukirwa urugamba urwana narwo uko rumeze. Numara gusobanukirwa uko rumeze, urabasha kurwirinda. Urabasha kurwirinda, ikindi urabasha kurwana narwo kandi urutsinde. Kubera ko umuntu wese yamaze gusobanukirwa iyo arwana nayo, ubasha kumenya uburyo witegura urugamba kandi ukazarurwana ukarutsinda. Ntago warwana n'ubutazi ngo ubashe kumutsinda. Igihe cyose urwana n'uwuzi ubasha kumwitsinda,
buramutsinda kuko Imana iragushoboza. Uyu munsi rero nkuzaniye ubutumwa bukomeye wowe nkurikiye. Hari abankurikiye bari mu gihugu cyacu, hari abankurikiye bari ku yindi migabane. Ubutumwa burakureba, burareba wowe mugabo, burareba umukobwa, burareba wowe musore, burareba wowe urubyiruko, burareba umuntu wese ufite umwuka wo guhumeka, ubutumwa buramureba. Ubutumwa buravuga ku bintu bijyanye n'amarozi umwuka w'Imana yaduhishuriye. Abantu benshi bafite agahinda k'ubuzima babayemo, kandi ubuzima babayemo nta muntu wifuza kuba mu buzima bubi. Umuntu wese aharanira kumva yaba mu buzima bwiza. Umuntu aharanira kumva yaba mu buzima bwiza, yaryama heza, yatura heza, yagira umuryango, akaguka. Kandi mwabwiye ko n'ubundi Imana irema umuntu, Imana ikuremera kugira ngo uze mu buzima bwiza, waguke, ugire aho ugera, ushibuke, ugire umuryango, utere imbere, ugire icyo umarira umuryango wawe, ugire icyo umarira itorero, ugire icyo umarira igihugu, ugire icyo umarira n'ahantu utuye. Ariko namenya amakuru, nubwo Imana ituremamo ubuzima, iyo umuntu avukiye muri iyi si, ukabyirukira muri iyi si, uhasanga abanyamashyari, uhasanga abagambanyi, uhasanga barwanyije mama wawe, uhasanga barwanyije papa wawe, uhasanga abo bapfuye isambu, uhasanga abo bapfuye akazi gatandukanye, uhasanga abo bapfuye imitungo, usanga hari abo bapfuye amafaranga. Hari igihe umwana avuka ukabyirukira ahantu, ugasanga umwana yitwa ngo ni Banyangambizi, ugasanga undi yitwa ngo Mutungire hehe. Mbese ayo mazina afite ubusobanuro bw'ahantu wavukiye. Nirera, Munyangire. None hari ejo bundi wavuze ngo yitwa Mukimana yanjye, uriya muntu wavuze ku rusengero ngo yitwa aya zina niza ngo bazubagira. Mbese ugasanga umuntu nubwo avutse, ugasanga amazina nkanjye kunyita Harerimana bisobanura ko uwambanjiriza atabayeho. Nubwo utakirirwa ibaza, ariko bisobanura ko hari igikomere mu muryango cy'uko uwambanjirije atabayeho. Babyeyi bagiye kunyita baravuga ati, aba banyagwa b'abarozi ntabwo tuzabakira, reka uyu mwana tumuragize Imana. Bahita banyita Harerimana. Baravuga ati, Imana ni Harerimana, izamurera. Naho twe tutamurera, izamurera. Amazina y'ibikomere abaho mu isi. Rero nagize umugisha ukomeye, kandi gusenga ni byiza. Umwuka w'Imana amishura ibintu bikomeye, sinzi ko nzanabisobanura ngo mbishobore, ariko Imana izamfasha. Iyangaruye, iyandinze gupfa 2015, yandinze gupfa nakuze agisita sinapfa, yandinze bakangabura uburozi simfe, iranshoboza ngende mbisobanura neza kandi mu buryo bwiza butagize umuntu n'umwe bwangizaho, ko nubisobanukirwa ugasenga Imana, Imana izagutabara. Intambara y'amarozi turwana nayo ntabwo uyirwanye ukibyiruka, ahubwo ababyeyi bakubyaye nabo barayirwanye. Hanyuma izi ntambara z'amarozi wakibaza ngo zituruka kuki? Umwuka w'Imana yameshuye ko intambara z'amarozi zituruka ku mashyari, izindi zituruka ku bitambo. Hari abantu barogwa, ukarogwa n'umuntu atanakuzi, ukarogwa n'umuntu nta n'icyo mupfa, ariko umuntu uri kukuroga yishakira ubutunzi. Hari abantu bafite ubutunzi,
butavuye mu buzima mu buryo bwiza, batanze ibitambo ku bantu, bagatanga ibitambo ku bantu, abantu bagacaho, hanyuma bakabona ubutunzi. Buriya amafaranga yose mu isi, hari amafaranga na Satani igitanga nyine ubutunzi. Ugatanga ibitambo, bagatanga ibitambo ku buzima bwawe. Hari amarozi aturuka ku ishari, hari amarozi aturuka ku bitambo, hari amarozi aturuka kuri munyangire, hari amarozi aturuka cyane cyane, nasanze amarozi menshi aturuka ku ishari. Aya marozi rero kugira ngo uyashobore kuyirinda, icyambere nuko ugomba kuba warasobanukiye ko hejuru y'abakuroga hariho umuremyi wawe, hariho Imana yakuremye, hariho Imana ishobora byose, hariho Imana izi byose, irebera hose icyarimwe, ifite ubushobozi bwose mu kiganza bwo kuba yarinda umuntu. Igihe cyose uzabaho utasobanukiwe ko hari Imana ikuzi, hari Imana ishobora byose, hari Imana izi ubuzima bwawe, hari Imana yakumenye ababyeyi batarakumenya, hari Imana yakumenye ababyeyi batarakubyara, hari Imana yakumenye abakwanga batarakumenya, hari Imana yakumenye abakugambanya batarakumenya, bazakuroga bikunde, kubera ko umurozi aroga umuntu ashingiye ku bintu ngiye kubabwira. Umurozi akuroga ashingiye ku bupagani bwawe ufite. Hari umuntu uba ari mu idini ariko atarigeze akizwa, uwo kumuroga biroroha cyane. Usanga umuntu ni umunyedini ariko ntazi gusenga, ntazi kubana n'Imana, ntazi kwiruza ubusa, ntazi gutinya icyaha, akaba mu buzima tukamubona mu idini ariko mu kuri imbaraga z'amasengesho ntazihari, adafite n'abo basengana. Ubundi kugira ngo umuntu abasenga nuko ugomba kuba uri umunyamasengesho ufite ndetse n'abo musengana cyangwa se n'abagufasha gusenga, abo twakita abahetsi. Ugomba kuba usenga unafite n'abanyamasengesho cyangwa se n'abo twakita abahetsi. Igihe cyose uzumva yuko ushoboye gusenga wenyine ni hatari, ntabwo bizakorohera. Kuko nukuroga burya abakuroga ntujye ngo umuntu ukuroga bari umwe, oya. Mu bintu Umwuka w'Imana yamishuriye, ntabwo umurozi aroga umuntu ari umwe. Abarozi ni abantu bishyira hamwe, bakishyira hamwe, bakagenda batanga, bagenda bahererekanya. Umuntu akava hano akajya gucisha uburozi iyo ngiyo mu mahanga, mu bihugu bitwegereye hirya iyo ngiyo, yarangiwe n'abandi. Hanyuma n'umuntu usenga kugira ngo aneshe abarozi, ugomba kuba ufite abita abinginzi, abantu bagufasha mu masengesho, bagufasha mu buryo bw'umwuka. Igihe cyose uzabaho udafite abantu mufatanya mu gusenga, abarozi bazakwihererana, bakwambura ibyawe, bakwambura abana, bakwambura umunezero, bakwambura ibyishimo, bakwambura iterambere, bakudindize. Isi Satani cyabereyeho ni ukudindiza abantu, abantu bagatakaza ibyiringiro, abantu bakababara, bagatura mu mabaro, umuntu akageraho agambira kwiyahura. Ibi cyo Satani abereyeho ni ukudindiza, akakubabaza, ukagera mu rwego wiyahura. Tugeze mu gihe gikomeye cyane, abantu njya mbivuga, abantu bamwe ntibabyemere, ariko muzakora ubushakashatsi murebe. Iyo umwaka wenda kurangira haba ibidasanzwe mu isi, haba ibidasanzwe. Kwa Kristo bo murabizi haba ibidasanzwe. Abantu haba impanuka zidasobanutse, haba ipfu zidasobanutse. Umwaka ugiye kurangira, umwaka muzabicunge, umwaka utangira n'umwaka wenda kurangira, haba ibintu bidasanzwe. Kuki haba ibintu bidasanzwe? Abarozi baba bari kuroga bikomeye cyane. Abanzi bawe, reka mvuge ngo ukiri kurabisobanukirwa, abanzi bawe baba baratanze komande mu barozi, hanyuma abatanze komande bajya kwishyuza
ni nk'akazi baba barahaye ibintu ubisobanukirwa, ni nk'akazi baba barahaye abarozi, bakavuga tuzaturogere kanaka, uturogere na kanaka, muturogere kanaka. Aya matariki rero abanzi bawe b'abanyamashari, babandi bagufitiye ishyari bagiye kukurogesha, bajya kwishyuza aho batanze amafaranga n'aho batanze ibitambo. Bajya kwishyuza rero babandi bagatangira bakaroga, ari abica bakica, ari abakoresha amagisida bakayakoresha, ari abakoresha ibihombo bakabikoresha. Nujya kubona umwaka urashize ugasanga habaye ibidasanzwe. Niyo mpamvu usibye ko Satani agenda azana ubuhenebere, ubundi mu gihe cy'aya matariki abantu barasenga cyane. Abantu bakwiye gusenga, abanyamadini bagasenga, abanyamasengesho bagasenga, kuko babahanganye n'imbaraga zitagaragara. Wowe nkurikiye muri uku kwezi njemo nje kukubwira ibintu, ndagira ngo ubere maso ubuzima bwawe, kuko igihenze n'ubuzima. Kuba ugihumeka hari byinshi watakaje, ariko Imana yarakwimanye. Ndagira ngo ube maso Satani itakwiba. Ube maso Satani itakwiba, kuko igihenze n'ubuzima. Iyo Satani yibye umuntu agapfa, ibihombeje igihugu, ibihombeje umuryango, ibihombeje itorero, mbese ari ibibazo bikomeye cyane. Nihanganisha abantu bose babuze ababo, mwihangane. Hari umuririmbyi barabyo ngo muri iyi si huzuye ngo mu ruho n'amahane, icyo nkeneye cyose ngo simpera ko nyibona. Je kukubwira intambara urwana nazo umukemana mishuri, ariko ugomba kuzitsinda. Reka dusomere ijambo, nzakunda kurisoma nganira namwe kuri ubu butumwa. Yeremiya ibice 30 ku murongo wa 17. Haravuze ngo nzakugarurira amagara yawe kandi nzagukiza inguma zawe, niko Uwiteka avuga. Kuko bari bakwise igicibwa, bati hano ni Siyoni hatagira uhitaho. Amen. Iri jambo nzakunda kurigarukaho cyane. Amarozi azengereje abantu. Ubundi amarozi, hari amarozi yitwa igihuha. Mubanze musobanukirwa amarozi. Hari amarozi, mu marozi Satani akoresha, hari amarozi yitwa igihuha. Ayo wari uyazimoye? Amarozi bita igihuha ashobora kuza nko muri korari gacikamo ibice, nta kintu gifatika gihari. Igifatika uracyumva? Nta muntu bafatanye uburozi, nta muntu bafatanye igihanga, bakagira guca muri korari, hakagira umuntu ubyuka nabi cyangwa se bahuye n'ibibazo bakamwitirira igihuha. Satani kaza, ashaka no kuba bwose Satani n'umurozi, ariko kuko Satani ifite misiyo yo gusenya imitima y'abantu, bagahita bavuga turi umukecuru, bakara nk'umukecuru umukene umeze nabi, bakamukubitaho igihuha, bakamwita umurozi, korari yose igahungabana. Ayo ni amarozi bita igihuha. Aya marozi ni amarozi ashobora gutuma n'umuntu yimuka kandi nta kintu ashingiyeho cyatumye yimuka. Aya ni amarozi ashobora gutuma utanibyawe. Aya marozi Satani yakoresha ifite gahunda yo kuzana uburozi, noneho nyaburozi bukwica, kuko igihuha gitera ubwoba kikanatakaza n'ibyiringiro. Amarozi y'igihuha ni amarozi Satani akoresha ari kubikamo abantu ubwoba, kugira ngo abantu batakaze ibyiringiro, ubusabane bwabo n'Imana bube bukeya. Kuko iyo umuntu afite umutima uhagaze ntaba agisenga ngo bikunde. Imana ikuri n'amarozi yitwa igihuha.
uzi amarozi y'igihuha bari kuvuga ngo wakuyemo inda, wabonye fiyanse yaguhaye akarabyo mwene wanyu, nyoko wanyu, cyangwa se umuvandimwe wawe, cyangwa se musengana, agahita ahamagara Shera, agahita avuga ati yewe sha umva, uzi ko ushatse, ati yo nuko ubona atumbye, turi ubona buriye yakuyemo inda, ati abana amaze kuvanamo ni 5. Ayo ni amarozi bita igikundi uragifite, na fiyanse wamubonye, n'urusengero rwakwerekanye, ariko amarozi y'igihuha agahita aza, bakayakubita umusore. Umusore wawe ufuha rero, umusore wawe w'umunyamubiri udasenga, akaguhamagara ati niko sheri, hajya mbabana musobanurire, wabyaye kangahe? Noneho rero amarozi bita igihuha, mwumva ibintu byabitsemo, habitsemo amahane, habitsemo impaka, hari nk'intonganya, hari nk'amacakubiri, hari nk'ibintu byinshi cyane. Niba umuntu amaze ngo wabyaye bangahe, ayibaza fiyanse, uribaza ko aramusubiza aseka? Aramaza ibyo nabikuye, nabyaye bangahe, warabambyajije? Nimba ari umukobwa udasenga cyane, arahita yitsibura, yivumbure, agende batanasezeranyeho, hanyuma agenda muboroke, wa muhungu nawe bagenda mucaginge, igihuha kibe kiragusenyeye, bari bafashe irembo. Amarozi y'igihuha ni amarozi mabi. Ni amarozi mabi. Mperuka kujya ahantu usanga hahasize amarozi y'igihuha, haza umuntu avuga ati bari bafite ubukwe, bari gusaba kwa kundi batekere abantu ibiryo. Abantu mwitondere amagambo, amarozi y'igihuha ni amarozi mabi, ni ikinyoma gikomeye cyane. Umuntu araza ati ibi biryo biraroze, yabibwiye umuntu umwe abibwira abantu bose, uwabibwiye abihereza undi, abantu bahita bavuga ati ntabwo turya. Barampamagara nanjye nabutashye, ndababwira ntabwo barya, ati ibyo byose biroze, byose babiroze, byose bihumanyije, ati ntukemo, muzane isahani, mutegura ameza, hanyuma gutegura ameza, muzane isahani, buri hose ndagenda narura njyaho, ndagenda nshyira ku isahani, ndariya, ati nukuri urapfuye. Nababwira aya ni amarozi bita igihuha, barakubuze, bari bazi ko buzapfa, ntibwapfuye, barashaka kubutezamo akavuyo ngo bibe nabi, mbese bakusabe, kuko kwari ugusaba ku mugoroba nka 9 bakajya mu rusengero, baragira ngo ubukwe bubane ufite igikomere, utangirane urugo n'intambara. Ariko reka turarura, turariye, ndariye, abandi bose biheje, babona ntacyo mbaye. Ndabwira mwarure, ni amarozi bita igihuha. Amarozi bita igihuha aza no mu bukwe. Amarozi bita igihuha ashobora no kuza no mu banyeshuri. Mu kigo cy'ishuri yazamo umwana umwe akarwara k'agaheri, bagahita bavuga ati hano hari amarozi mu kigo, abana bose bagahita bahahamuka, ari amarozi y'igihuha. Aya marozi kuyirinda rero, kuyirinda ni ukudaha agaciro ibyo wumvishije, kuko utigeze ubihagararaho. Ikintu udahagazeho wigiha agaciro mu buzima bwawe. Ikintu utiboneye n'amaso yawe ngo ukibone, wigiha agaciro. Hanyuma hari umuririmbyi ngo Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera aho tutareba. Kuki utabiha agaciro? Nuko Imana ukurikiye ari Imana ikurebera aho utareba. Nubwo wumvishije iki gihuha, nukwiye kugiha agaciro, kubera ko Imana ikurebera aho tutareba. Amarozi bita igihuha, uyu munsi muri kubona imiryango iri gusenyuka, ingo ziri gusenyuka, za gatanya ni nyinshi mu isi. Nta kindi kintu kiri gusenya ingo cyane
ni amarozi bita igihuha. uyu munsi umugore ajya ku kazi cyangwa umugabo ajya ku kazi, igihuha bagahita bahamagara umugabo, bagahita bamubwira ati umudamu wawe tumubonye yinjiye muri hoteli, cyangwa se tumubonye asohokanye n'umugabo muri hoteli. tiyesha ati mana we ati dutangane impamvu bananutse, birirwa bamurya nawe ngo nawe warubatse. waba utari umuntu uzi gukaraga ururimi ngo uruzenguruke, aya marozi umugore arataha, natahe asange watyaje umupanga, asange wasaze. ariko si ibyo bigushajije, ubihagazeho. ni amarozi bita igihuha. nzabasobanurira amarozi, ariko ntangiye ku marozi bita igihuha kugira ngo abantu bayirinde. ubwo umudamu nimba yagiye aseka, arataha asanga umugabo yarubuye, amubaza se ariko gusuza ntusuye, urasuza se urankunda, uzi unkunda ki, si ukwiriye guca inyuma, si ukwiriye kujya mu byaha. ibyaha bihagazeho, ntabyo ahagazeho, yahuye n'amarozi bita igihuha. aya marozi Bibiliya iyavugaho iki? mu gitabo cy'imigani ibice 15 ku murongo, reka mbere ku murongo waho wa mbere ngiye ku murongo wa 4, marahita mumenya neza. igitabo cy'imigani ibice 15 ku murongo wa mbere haraze ngo gusubizanya ineza guhosha uburakari, ariko ijambo ribabaza ribyutsa umujinya. ku murongo wa 2, ururimi rw'abanyabwenge rugaragaza ubuhanga uko bikwiriye, ariko akanwa k'abapfapfa gasesagura ubupfu. mu kuri nuhura n'umuntu uri gusesagura ubupfu, azakoreka ugire ngo yasesaguye ibizima. noneho ahangaha biracyane mu marenga, turagiyeho babyerura neza neza umenye ururimi icyo ari cyo. 3, amaso y'Uwiteka aba hose, yitegereza ababi n'abeza. noneho ku murongo wa 4 ariho njya ngo witondere, ururimi rukiza ni igiti cy'ubugingo, ariko urugoreka rukomeretsa umutima. muri iyi si Satani iri gukoresha ururimi rugoreka, ariko Imana yo yifuza ko abantu bagira ururimi rukiza. Bibiliya iravuze ngo ururimi rukiza ni igiti cy'ubugingo, ariko urugoreka rukomeretsa umutima. ndi kuri aya mahishurirwa nabonye y'amarozi, umwuka w'Imana yambwiye ngo amarozi bita igihuha yangije benshi, atumye abantu bangana, atumye abantu bareka gusurana. ubu ntabwo abantu basurana. ubu uyu munsi abantu bajya gusurana, wategura umuntu kurya ati naje niyirije, n'impamvu ntabwo yiyirije. ahubwo amarozi bita igihuha, nubwo yagusuye baramubwira ati uriya araroga n'isaza arayiroga. iyo yaza wambwira ati karibu ku meza, ati naje niyirije ku rusengero iwacu tuyarimo, yahe yakarya ko ikintu cyamuteye ari ubwoba. amarozi bita igihuha asenye benshi, atumye abantu bangana, atumye umurimo w'Imana ujyaho igitutsi kubera amarozi bita igihuha. ururimi rukiza ni igiti cy'ubugingo, ariko urugoreka rukomeretsa umutima. wahuye n'uruhi, urwo rurimi wahuye narwo ni urugoreka. niyo marozi ndi kukubwira. umuntu aheruka kubyuka mu gitondo, aragenda abwira umugeni wibereye muri hani muntu umaze amezi yari amaze amezi 3 yubatse, aragenda aramubwira ngo ntabwo uzigera ubyara, ukungana afite mu nda hatoye. nawe munyumvire ngo ukungana, ngo abantu bangana nawe ngo ntabwo babyara. ariko igihuha kiragatsindwa. noneho abibwira umugore ari kumwe n'umugabo, aramubwira ngo icyo inama nabagira ni uko umugore wawe yakubohora, akakubohora ukazajya gushaka ahantu ubyara umwana hanze.
ngaho nyumvire nk'uyu mupagani ibyo azanye mu bageni ntiyeretswe, si muganga, nta kimana imubwiyeho, kubera ishyari yagize, kubera ubukwe yabonye wakoze, kubera agatimba wambaye, kubera imodoka wagenzemo, kubera ibiryo kubera uburyo abantu bakwambariye areba, aricara avuga ati ariko aba bantu ubu ko nanizi ko atazashaka akaba ashatse reka muvugutire. Erega aragiye yigiye dogiteri, nerega umugeni atangira kujya yikanda mu nda akareba inda kuningana ati wa mugani ntabwo nzabyara. Atangira kurira, atangira kwirukanka mu gihuru ngo ari gusenga ubutayu, atangira gushaka abakozi b'Imana ngo ntago azabyara. Ikinyoma, amarozi bita ikinyoma ni amarozi ari kwangiza imitima y'abantu. Ihishurirwa nagize muntu nkurikiye, irinde ikinyoma, irinde amarozi bita igihuha, atakwicira izina, ataguteranya n'umuryango, ataguteranya n'inshuti. Inkuru udahagazeho yihorere. Uyu mugeni arababara, arampamagara, arambwira ati ndababaye, mbese wajwe n'iki? Ati Imana kuki yandemye gute? Ntiyakuremye ite? Ati Imana ni gute yandema ikandema ntazabyara? Wabibyiwe nande? Ni dogiteri, ni Imana. Ngo hoya ngo hari umuntu wanjamimbwa ngo kungana, ngo yafataga mu nda yanjye agahuza. Reka babwire, ubu dufite abantu batubwiye tugeze muri uyu mujyi ngo dusubire mu cyaro, ngo muri uyu mujyi ntabwo twawushobora. Areko ngo ntitwahaba. Ubu dufite abantu ushobora gutangira kubaka akaza ku kibanza cyawe akakubwira uburyo harimo amahembe ntayarimo. Uburozi bukomeye bwa mbere ku isi ikuzimu bari gukoresha ni kumuka Imana yambwiye ngo mbibwire abantu batuye isi. Niyo mpamvu nje hano kuri yicano, nje hano kuri gusenga rwango mbivuge hano hangaha. Uwiteka yantumye mbibwire abantu batuye ku migabane y'isi barwanya uburozi bita igihuha bw'amagambo. Uwiteka yamishiriye uburozi bwinshi buri mu bice bitandukanye. Aya mabanga ngiye kuyamena ukiyumva, umenye kuri w'agaciro kandi Imana igufiteho umugambi mwiza. Nzajya navuga igice kimwe, ntabwo byose nabirangiza, ni byinshi. Ari ikuzimu agomba kumwara. Uyu mugenzi aramamagara ndamubwira reka dusenge. Dusenze umwuka w'Imana arambwira ngo mubaze ngo ari umukobwa, sinamubwiye ko azabyara abana 4. Ndamubaza nta masezerano ufite yuko Imana izaguha abana 4? Ati yego. Hanyuma se ibyo bivanye hehe? Ati hari umuntu wambwiye ko ntazabyara. Uzabyara. Amarozi bita igihuha ashaka gutuma uca inyuma y'umugeni wawe ngo ugiye gushaka abana hanze kandi uzabyara. Amarozi bita igihuha ashaka gutuma usenya kandi wari kuzagira agaciro. Amarozi bita igihuha ashaka gutuma uhunga igihugu kandi wari kuzabajo umudepite cyangwa se minisita. Abantu bakakubita igihuha mu gihe abandi bari gutera imbere, nawe ukirukanka nta kikwirukansa. Hari abantu bahorana imitima ihagaze kubera igihuha. Ayo marozi ni amarozi atuma umuntu atabasha gutera imbere. Ibyo bintu biguhangayikishije, umwuka wera yakuntumye ngo baze ngo ubihagazeho. Ibyo bintu bituma udasinzira, ubihagazeho. Ngewe ikintu gituma afata umwanzuro nkawufata ni ikintu nahagazeho, nabonye, niyumviye n'amatwi yanjye nkacyumva, nkajya nkabaza umuntu nigisubiremo akagisubiramo, ngifatira umwanzuro kuko umuntu nk'uwo uramwirinda. Umuntu akubwira ati nzakwica ngurangize, akabisubiramo ubyumva, icyo ukora muhunge kuko nyine yabikubwiye, nta kindi. Ugomba kumuhunga, urasenga ari ugakizwa n'amaguru. Ariko inkuru z'umuntu ubyutse mu gitondo kuko abonye watangiye gusa neza,
watangiye kugira agaciro akakuzanira inkuru udahagazeho. Kwa jina na Yesu. Amarozi bita igihuha. Igihuha ni igihuha n'ubundi nyine. N'ubundi ijambo igihuha, igihuha muri ijambo igihuha ntabwo abantu barizi. Igihuha hano ibihuha biba ni mu ikawa cyane cyane bibamo. Ikawa zigira ikawa nziza ziba mu icyayi, zikajya n'ibindi bita ibihuha. Ijambo igihuha riva ku gihuha. Ni ibintu bitariho, bitigeze bibaho, byitwa ibihuha. We ibyo bintu uhagazeho, ibyo bintu bari biguhangayikishije ni ibihuha. Ni ibihuha nta bihari. Kandi ngubwire ko naho bwaba ari uburozi buhari, mu ijuru hari Imana iburutsa, kuko nabwo tuzabugeraho, nabwo burahari. Ariko duhereye ku burozi bwita igihuha. Ubu dufite abantu baroze babateza amarozi bita igihuha, banze imiryango yabo, banze famiye zabo. Amarozi bita igihuha ashobora gutuma urara udasinziriye. Umuntu eruka kumbwira ati werese turapfuye ndipfuye nde? Nimpfuye nde? Ati yo, ati hari injangwe we, ati injangwe ziri mu rugo rwawe. Injangwe nahasanze zinwa iki? Hari injangwe rwose batuma zintumano, hari n'injangwe zisanzwe z'udusimba turanga twirira imbeba, twibereho twirira uturyo two muri puberi zibereye. Injangwe zose ntabwo ziri nk'abazimu. Arabwira ati urapfuye. Amarozi bita igihuha aragatsindwa. Haroni arambwira uriya mwaka washize, arambwira ati ntabwo uzawurangiza, dore aho ngeze. Uwiteka yamishuriye, yambwiye ngo ntangarize abantu amarozi bita ibihuha bayirinde. Mu bushobozi bwo kurwana n'amarozi, kuko ibintu nk'uko Imana yamishuriye ni uburyo abantu bagiye kurwana n'imbaraga z'amarozi. Mvuze icyiciro cya mbere, ariko ni ibyiciro bigeze muri 20 uburyo abarozi bakoresha baroga abantu. Ubwo buryo bwose umwuka w'Imana anyeretse uburyo ntambara zose abantu bazagenda bazirwana. Ariko ubwo buryo bwose, uburyo bwa mbere ni uburyo bwitwa igihuha. Iyo umurozi yakuroze bikanga, akoresha igihuha. Ashaka gucunga uri mu kazi keza, akaza akakubwira ko mu kazi haguyemo umuntu, abantu bose baje mu kazi bahapfira, ukabugasezeyeho, akaba aragushoboye, aguteje inyatsi. Ashaka gucunga uri twaye imodoka, agahita agati imodoka n'abayiguze nabo barapfuye, ubwo ukabura yitaye. Ashaka gucunga utwodesheje inzu uyibamo, kandi amafaranga wari ufite, akagutuma akakubwira uburyo nzu abantu bayigiyemo bahapfira, ukabura sohotse uragiye, iyo ni inyatsi kari gutereje. Ni igihuha. Amarozi bita igihuha kuyatsinda ni ukubitesha agaciro, ukavuga ngo byaba bihari byaba bidahari, Imana nizeye ni Imana y'ubushobozi, ni Imana y'inyembaraga, ni Imana ikuraho ibyo tureba n'ibyo tutareba. Ndabwira abantu bankurikiye bafite ubwoba, Imana wizeye wayinganya iki? Ubu ngubu baraguteze ngo barebe kupfa, ntacyo uzaba. Amarozi bita igihuha nayavugaho byinshi, ariko ni amarozi akomeye. Mperuka kujya gusengera umwana, baramuroza igihuha. Umuntu aramubwira ngo ishuri wigamo, kandi iki kintu mvuze kiri mu banyeshuri benshi babyeyi muri maso,
ubaze umwana wawe ngo ibi ngibi bikubaho wataha waza mu rugo bigacira, waba uri mu ishuri ukaremba, bisobanura bikuye. Umwana ndamubaza iyo uri ku ishuri arwara ati mba ndaremba, wagera mu rugo ugakira ati ye. Nta muntu mwaganire se ati hari umuntu wambwiye ngiye ku ishuri ambwira ko ku ishuri haba dayimoni benshi cyane baniga abanyeshuri babafata mu bizami. Ni mbese ujya kujya mu bizami warafatwa ati mitafatwa. Amarozi bita igihuha atuma umuntu aremba atari kurwara. Yamaye. Ubwo umwana arafatwa rwose agahinamirana, ibizami iyo byegereje arahinamirana ahita yibuka ya nkuru, kandi noneho kuntu ari ikibazo gikomeye cyane. N'uwabibwiye nahita amerako, n'uwabibwiye nagahita amerako. Ubwo bamamaga umwana yahinamiranye bamuzanye wabo yarembye ameze nabi. Ndavuga wararembye ati ntararembye ati ubu ntabwo warembye ni igihuha. Hari umuntu mwabiganira atari umuntu twabiganira ntihaguruka ugende, arahaguruka aragenda ati uzi ko ngiye kuko uzi ko ati uzi ko nakarajyaga bikandye. Ibiki se byakuryaga ko ari igihuha? Satani yaguteza igihuha kikakubuza kwiga. Mama aramureba na papa ati igihuha. Bahamagaye ku ishuri abari barabwira ati ibi bintu byaratuzengereje, ati abana barwara indwara imwe ngo bahinamiranye, ibizami iyo byegereje abana bararemba. Kumbi ni igihuha. Igihuha igihuha gitandukanye n'ikinyoma abanyeshuri bagira. Ikinyoma cyo ntabwo ari amarozi. Ikinyoma ni ingeso yo kutanyurwa. Ikinyoma kibyara ubunebwe, ariko igihuha cyo ni amarozi Satani akoresha, abarozi bakoresha bashaka kwangiza ahazaza hawe, kandi ntiwapfa kubivumbura ko ari amarozi wariye, ntiwapfa no kumenya ko ari amarozi akuriho. Mperuka gusenga n'undi muntu bamubwiye ngo amafaranga bamuhemba ngo baba bayatongereye. Ndamubaza baguhemba wenyine? Kandi ibi bivuga biri mu bantu benshi, ugasanga umuntu akora ahantu muri kampani, aho akora ntahakunda kubera ibyo yabyiwe by'igihuha. Ugasanga amafaranga ahembwa arabanza akajya kuyasengera akagira gute, mbese akayafata atitira. Ndamubaza amafaranga uhembwa baguhemba wenyine? Ati oya, muri abantu bangahe? Ati turi benshi, tugeze nko muri 40. Hanyuma rero baturanye bakaroga ati twese baba yatongereye. Hanyuma umuntu se yatongeye mu maririki? Ndabambwana ayo n'amarozi biti igihuha. Hari umuntu wanze company agambira kuyiteza icyangiro. Ndamusengera ndamwana guhera uyu munsi amafaranga yawe ujye yafata uyakoresha ibyo ushaka, ntabwo abarozi. Turasenga dusenza hagenda yakura ibyo ashaka, ambwa ati kuva rusengera byarashize. Amarozi biti igihuha. Uzi ikintu babategatinze? Guhombesha kampani, kabiri no guteza ubukene ku bantu. Kuko niba wanze akazi ntabwo uzarya, abana ntibasiga, tuzishyuriza nimba wakodeshaga, kampani irahomba ariko nawe urabuhombye. Ubwo kandi iki gihombo kirazamuka kigera no mu murimo w'Imana, kigera no mu isoko, kigera no muri leta. Kuko niba kampani ihomba ntabwo Rwanda Revenue izabona imisoro. Abarozi ntabwo ari beza. Ikintu cyitwa igihuha ni ikintu abantu bakwiye kwirinda. Dufite abantu bahombye kubera ibihuha. Uyu munsi ugomba unafata amafaranga, reka nkubwire, ntukagishe inama umuntu utizeye, utari mu mwuka w'Imana, ubona adafite ibitekerezo yagutse. Uyu munsi umuntu ujya kugisha inama umuntu ati wacuruza ibibanza, ati ibibanza, ati habamo inyatsi, ati ibibanza, ati ewana, ati birahomba, niba bicuruje. Ayo n'amarozi biti igihuha kuko ntwabihagazeho. Ariko icyo gihe wakubitsemo, nimba hakikubitsemo ayo mafaranga arufite ndurayakoresha, icira kubaho n'iki urayagenda uyaryaho gake gake ashira. Uyu munsi ushaka kubaza ati wacuruza imodoka, atangwa imodoka zose zihirima, ariko se babihagazeho. N'amarozi biti iki igihuha. Uyu munsi arakubwira ati
ushaka kubaza umatiti wacuruza amakara. Ndimo ndavuga ubuzima duhagazemo uyu munsi buri guteza abantu ibikomere n'ubukene bukabije cyane bivuye ku gihuha. Uyu munsi kugisha umuntu inama, uragisha umuntu inama, nige ngisha umuntu inama ashaka kumuha madamu wanjye ngo bazajya bajyana mu Bushinwa hanze kurangura, ahita avuga uburyo abantu bose bajya mu Bushinwa bahomba. Ndamaze we kuba njye n'uhombe, ko ujya wowe n'uhombe. Kurumva ngo njye ndavuga nicyo ni igihuha, vuga yuko udashaka ko ajyayo, isahani ije manika amafaranga azajyayo. Igihuha. Dufite abantu banze gukora kubera igihuha. Dufite abantu igihuha. Igihuha. Umuntu akubwira ati amakara arahomba, n'ucuruza amakara azahomba, ntiyigeze uyacuruza, ni igihuha. Bimwe mu amarozi ateje ubukene mu isi, aya mbere ni igihuha. Aya marozi ntagaragara, abantu benshi ntabwo bayazi, ariko hano amarozi y'igihuha ni amarozi mabi. Nimba bakubwiye ko uzatsindwa ugiye kwiga utaragera mu bizami, tayari ayo magambo ubyiwe, nudasenga ngo ushaka umuntu agusengere, tayari uzatsindwa, kuko igihuha kiragutereza gucika intege, wiga utahari, wumva yuko n'ubundi uzatsindwa. Amarozi bita igihuha, torero muyirinde, banyamasengesho muyirinde, bantu muzi ubwenge muyirinde. Ikintu udahagazeho wigiha agaciro, ikintu utazi wigiha agaciro. Icyo kintu wabyiwe urakizeye, nta ntebe gifite. Ni amarozi bita igihuha ashaka kugira ngo akuzimye. Ibyo bintu wabyiwe urabizi, wabyiwe n'umuntu ugufitiye ishari. Ubutamikano ntibyakunze, arikoresha tekinike z'uburyo wasenya, z'uburyo wakangirika. Amarozi bita igihuha. Ndagira ngo uwo nkurikiye utekereze bibaze, umaze guhura n'ibihuha bingahe? Umaze kwanga gukura tamego kubera ibihuha bingahe? Umaze kubengwa inshuro zingahe? Umaze kwanga gushaka kubera ibihuha inshuro zingahe? Umaze kwanga umusore gushaka kubera inshuro zingahe kubera ibihuha? Urambagize atayikuyemo, urambagize ati ni umukecuru, urambagize ati iwabo barapfusha. Ibyo ni ibihuha nta na kimwe uhagazeho, bitumye usaza uko. Kubera nimba se amarozi bita igihuha yatsinze, ay'ubutamikano uzatsinda, ay'ibitongano uzatsinda, ay'ibitega uzatsinda. Amarozi ari mu isi ni menshi. Amarozi bita igihuha aturuka ku ishari ry'icyo ugiye kuba cyo. Uburozi bwose bushingira ku ishari. Hatariho ishari ntihabaho amarozi. Bibiliya iravuze ngo ururimi rukiza ni igiti cy'ubugingo, ariko urugoreka rukomeretsa umutima. Bakristo bene data munkurikiye, kugira ngo ushobore gutsinda aya marozi bita igihuha, nuko uba inshuti y'Imana, nuko ugomba kuba ufite ibi bikurikira. Ugomba kuba ukijijwe, ugomba kuba uri umuntu wizera, ugomba kuba uri umuntu ufite byibuze abantu musengana babiri kandi b'abakozi b'Imana, batari interenganya, batari indyarya, batari abatubuzi. Ugomba kuba ufite abantu musengana, ugomba kuba ufite abajyanama, ugomba kuba nawe uri umuntu wumva nawe ubwawe wavugana n'Imana, wasengeka kumva. Aya marozi uzayatsinda. Ugomba kuba uri umuntu wibuka ibintu Imana yavuganye nawe. Ugomba kuba uri umuntu udatega ubwoba n'amagambo, udatega ubwoba n'inzandiko z'abantu. Ndahanura ubuzima bwawe ngo Imana yongere gutinyure mu izina rya Yesu. Uyu munsi abantu benshi gushaka birabananiye, kubana mu rugo birabananiye kubera ibihuha. Fata ibihuha mugabo maze kubyirwa, bakubwira ko umudamu wawe afite hoteli ajyamo, waramubonye se? Ni igihuha. Apeti zakuvamo, umunezero ukuvemo, ibyishimo bikuvemo, ibintu byose biparike kubera igihuha. Mu rugo hatangira umwiryane, mukuru y'umuntu ntabwo uhagazeho.
wa mugabo nawe fata inshuro umaze kubyirwa, wa mudamu fata inshuro umaze kubyirwa, bakubwira yuko umugabo wawe aguca inyuma, amafaranga yabamariye mu bagore, ukubwira sundi aragukunze, wamenye ko agufitisha ariko wubatse byamunaniye, urumva se agufitiye umutima, nta rukundo agufitiye, ahubwo arashaka gusenya. Kuko niba akubwiye ngo umudamu wawe ajya mu bagabo, akakubwira ngo umugabo wawe ajya mu bagore, akabikubwira, akakubwira ikinyoma, hari uwacu avuga ngo ni ikinyoma gifite ibimenyetso akakuzanira ikinyoma. Hari ikinyoma umuntu akuzanira akavuga ati isaha iyi ntiyabahagaze kandi atabahagaze, ikinyoma cy'ibihuha, amarozi y'ubuhuha. Mperuka gusenga n'umugambwe ati ngenda ngiye, ntigiye ati ngenda uvuyemo, uruvuyemo kuba ati uyagiye abagiye mu bagore, kandi umuntu arara mu kazi n'umuganga arwana n'abarwayi, ariko kubera ikinyoma umwe ajya mu kazi undi akarara ahagaze. Dufite ingo zimeze gutyo muri iyi si, muri iki gihugu zimeze gutyo, zirara gutyo kubera iki? Amashari. Uburozi bwitwa igihuha busenya ingo nyinshi, butumye abantu bangana, butumye abantu batizerana, butumye abantu badasengerana, butumye abantu batumvikana, butumye imiryango iryana. Igihuha, ibyo uhagazeho nta bihari. Ibyo bintu wabyiwe Uwiteka kuntumye ngo bitesha agaciro muri uku kwezi. Satani ye gukomeza kukubihiriza, ari gushaka inzira yo kugira ngo areko yakwica. Satani aragira ngo abanza guteza urwango, aguteza ubwoba, aguca intege, namara kuguca intege akwibe, akwice, aba araguhombeje, ahombeje igihugu n'umuryango n'abagukomokaho bose. Iyo Satani ashaka kwiba umuntu, arabanza akamubikamo igihuha, igihuha kikamuzanira ubwoba, ubwoba bukamuzana gutakaza ibyiringiro, apeti yo gusenga igashira. Uyu munsi uzigabwira umuntu ngo najye gusenga, ngo apfu usenga aho gusenga nkaho nabireka. Ariko ntago abantu bose ariko baguye, ntago abantu bose ariko baguye, ntago abantu bose ariko ari abapagani. Haracyariho abantu bubaha Imana, haracyariho abanyamasengesho. Uyu munsi ubwo umuntu atari ahantu mu nzu y'Imana hari ibihe byiza, ntabwo abantu babyumva. Mperuka kubwira umuntu hari ahantu hari ibihe byiza, nta n'impamvu kutavuga, ntabwo ni mu Gatenga hari ibihe byiza, kuri Sheri hari ibihe byiza, mu Gakinjo hari ibihe byiza, rwose muri ADEPR hari ibihe byiza. Ngo intambara zanyu zabakundiye. Kubera uyu muntu bamuroze igihuha cyuko muri ADEPR habamo intambara, n'abademoni bamutamika umuntu ari kuzana urufuzi, ntabwo yashobora kugira ahantu agenda ngo ajye gusengera, kuko azi ngo haboramo intambara. Ariko intambara ntazihari, hari ibihe byiza, abantu bari kuzura umwuka wera, abantu bari gusenga, abantu bari gufashwa. Ariko igihuha, hari abantu uyu munsi bacitse mu nsengero zabo kubera ibihuha, bacika mu nsengero kubera ibihuha. Hari umukozi w'Imana umwe bigeze bakubita igihuha cyo kuri abakristo baba abahanga, baravuga atagikuzimu hatazamukira mu muvure. Igihuha, bantu b'Imana, igihuha cyatuma wanga umushumba wawe, igihuha cyatuma wanga urugo rwawe, igihuha cyatuma wanga umukoresha wawe, igihuha cyatuma wanga abana bawe, igihuha cyatuma wanga abo muvukana. Igihuha kiragatsindwa n'Imana. Imana ikurinda igihuha. Uburozi bw'igihuha ni bubi. Uwiteka yakuntumye nkubwire ngo uko bwasa kose mumeze, ubutesha agaciro, Imana iguhaye imbaraga zo kubutsinda mu izina rya Yesu. Ubwo ni uburozi bw'igihuha abarozi bakoresha kugira ngo banabura umuntu bazamwice. Intambwe yambe kugira ngo umurozi agutsinde, abanza gukubikamo igihuha. Igihuha wakemereye n'ibindi barabyohereza. Umuntu wese wishwe n'ibihuha nacira uburozi yariye mu izina rya Yesu. Ubutumwa unyemerere ubugeze ku bantu benshi. Mu butumwa tuvuga buri cyiciri, icyiciri tubuzeho n'ikintu cyitwa igihuha, uburozi bwita igihuha.
uburozi bita igihuha. Tuzagaruka tuvuga uburozi bita inzaratsi, ibintu by'inzaratsi. Inzaratsi, abantu bajya kukurogesha ikintu inzaratsi bakakuroga. Tuzavuga uburyo abantu baroga bakoresha inzara z'abantu, uburyo abantu baroga bakoresha imisatsi y'abantu. Babadamu mujya mu masaro, mukagena mu masaro, imisatsi yanyu bagakata, ugasinzira ukagweshera ngo uri mu munyenga. Urasabwa kujya muri saro uzi ko nta bantu bakuzimo. Uyu munsi tugomba kugira ubwenge, nta mpamvu nugira saro ukayigira inshuti cyane bazayigusangamo. Uyu munsi dufite abantu barwara imitwe idakira kubera iki? Babayaza kubera amarozi barogesha bakoresheje izo tekinike. Tuzavuga uburozi bw'inzaratsi, uburyo inzara bazitwara, uburyo n'ibintu Imana yamishira, uburyo imisatsi bayirogeramo, uburyo imyenda y'imbere bayirogeramo, uburyo amafoto bayarogeramo. Amafoto ni hatari, nta mana yanjye. Noneho ikoranabuhanga ryaraje ntibasha no kuyabura. Ariko nanone ndashimira Imana, ayo marozi yose nubwo ariho, namenya amakuru umwuka w'Imana yamwe ngo ayo marozi yose nta mbaraga agira, kereka umuntu utari wahishurirwa ko Imana yakurikiye ari Imana y'inyembaraga, ari Imana y'ubutsinzi, ari Imana idatsiba ku rugamba. Umuntu wese uhitanwa n'ayo marozi ayo ariyo yose aba ataramenya Imana yakurikiye. Hari abantu bari mu nsengero ariko batazi Imana bakurikiye. Uwo ni wa muntu uzajya gusenga akanywa n'itabi, akajya gusenga akajya nakuraguza, akajya gusenga afite ibyo yakenyereyeho. Nuwa ngo uyu muntu ntabwo azi iyo yakurikiye. Tuzavuga nicyo kintu tuzakurikizaho. Ndagira ngo ngusengere wo nkurikiye. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo nzakugarurira amagara yawe kandi nzagukiza n'ingoma zawe, ni ko Uwiteka avuga. Twasomye muri Yeremiya ibice 33:17. Ijambo rya kabiri twasomye hano mu gitabo cy'Imigani 15 ku murongo wa 4 havuze ngo ururimi rukiza ni igiti cy'ubugingo, ariko urugoreka rukomeretsa umutima. Igihuha cyose ni ururimi rugoreka ruvuga inkuru umuntu adahagazeho. Inkuru yose uvuze udahagazeho yitwa uburozi. Umuntu wese uri kukuzanira inkuru y'incamugongo utayihagazeho, atayihagazeho, ni uburozi aguhaye. Ubwo burozi rero ntubuhe agaciro, ntubuhe agaciro. Umuntu kukuzanira inkuru mperuka gushaka inzu mu minsi yashize, ndimo nshaka inzu yo kwimuka, njya gushaka inzu ahantu i Kanombe. Abantu bana abagome, igipangu cyiza nkihagera sicyo cyatumye nayikodesha, ariko bakundana n'abagome. Kigera kuri iyo nzu ndayishima, umuntu ahita aza ako kanya arambwira ngo iyi nzu umuntu yigiyemo amezi menshi amaramo ni 3, iyo adapfushije umwana apfusha umugore, iyo adapfusha umugore baramufunga. Ati baza n'abantu bari aha kuri saro. Mamaga umuntu wo kuri saro narigiyeyo, ndamubaza ati niko bimeze, ati niko n'abavuyemo, ati bavuyemo umugabo yapfuye. Ati nza gukurikirana nk'ibintu nk'ibyo ntabwo byihanganira. Nza gukurikirana nsanga nyiri iyo nzu yayubatse hagati y'abantu batamushaka, bamufitiye amashari, bagambira uburyo iyo nzu izatezwa cyamunara itazigera igira abakiriya. Uburozi bwitwa igihuha. Ndamuhamagara n'umubyeyi ndavuga nti iyi nzu shaka abantu ubaha akazi bajye baba bari aha ngaha bavuguruza y'abantu bavuze, kuko hano hafite amakipe y'abantu bashinzwe kuba ko umuntu ugiye mu nzu yawe apfa. Ubu dufite abantu benshi bafite amazu menshi yabuze abakiriya kubera icyo kibazo. Wahajya uri umukiriya bagahita ahubwo uburyo inzu iroze, ugahita unkunga reka ndagira ibyo mvuyemo njye n'ibyo ngiyemo, ugahita fata Imana ibandinde. Amarozi yitwa igihuha. Reka dusenge. Urumva umubyeyi rero yahise amagara abantu, amagara abana b'abahungu babiri
bacuruza momo abatire mugiye mu gucuruza hafi hariya ku muhanda hafi abantu bajye baza mujye mundebera abantu bajya baza kubareba. Uwa mbere basanze ari we yayishinze yayihaye ngo azayishakira abakiriya. Imana iturinde we ishyari ragatsindwa. Igihuha kiri gutuma umuntu yubaka inzu ntayibemo, ukayubaka ukayivamo kubera igihuha, bakakubwira uburyo uzayigwamo. Ariko iyo akurokora urupfu rukomeye, iyo akurinze cya gihe, iyo akwimanye cya gihe, izabura kukurindira muri iyo nzu iguhaye. Iyo aguhaye abana bizanira kubarera ngo bakure. Iyo agukoreye ubukwe izabura kukurindira umutekano ngo urugo rwawe rutere imbere. Ndagira nkubwire ngo tesha agaciro ibyo wariye, igihuha wariye, igihuha wumvishe kikinjira mu matwi yawe kiri kugwangiriza ubuzima bwawe. Tesha agaciro igihuha kikuriho. Igihuha cy'abavuga ngo ntabwo uzashaka niba bakuremye. Igihuha cy'abavuga ngo amarozi bakuroze arakomeye nibyo bakuremye. Igihuha cy'abavuga ngo ngenda utanga ibitambo, ngo utanga ibitambo kugira ngo usenga n'umuntu. Singwanyije ibitambo, ntabwo mirwanyije, biterwa n'uburyo n'uwo ari we. Haza n'umuntu avuga ngo ngira atanga ibitambo ngo ashaka miliyoni 5. Ntabwo ariko waragowe kweri. Jya mu nzu y'Imana, shaka umuntu nzu y'Imana, ugenda ushima Imana. Ntabwo icyo ni ikintu kiva ku mutima w'umuntu bitavuyeho kugusunika. Abantu bakababeshya ngo mwemere. Wowe ugiye kwinekera, ujye kuguzana banke, uyatanga umutima wawe n'umuntu utishimye, aragusengera Imana utizeye. Yamaye muziki ibitambo bya mbere ari imibiri yacu dutamba. Uburyo umuntu abana n'Imana. Mutanga ibitambo. Ibitambo utamba nibe bitambo ugomba gutanga ngo habaho igitambo cyuta Kristo ni cyeza. Erega bari bayamuriye, eshanu bazimuriye. Uburozi buve ku gihuha. Reka dusenge. Birashoboka ko nawe hari ibikuriho. Hari ibikuriho. Ikintu cyose umuntu akoze kivuye mu mutima we, ari kumwe n'Imana, agisabiraho umugisha Imana ikamuha. Ikintu cyose ushaka gukora mu nzu y'Imana, cyase n'umukozi w'Imana uhamagaye ukavuga ati ndumva nkeneye ko Imana inkubitira ibi ngibi, ntanzira ituro, ntanzira ishimwe, ntanzira iki kivuguruza y'abananze, ni ukuri ibyo bintu bive mu mahitamo yawe, Imana yagutabara. Ariko ntibakubwira ngo tanga, bakakubwira ibintu ujya kwinakiramo ukajya kuguza, ni ukuri kose nta Mana uzabona. Hazajya umuntu ukubeshya. Uburozi bwitwa igihuha. Niyo ngo dusenge. Nimba ibintu byarakubayeho ukaba uhanganye n'ibyo udahagazeho, guhera iyi tariki bitesha agaciro. Winjire mu mwanya wo gusenga, winjire mu mwanya witwa ubutsinzi, winjire mu mwanya wo kumva ko imiryango yafungutse, winjire mu mwanya wo kumva yuko ugiye kuba udasanzwe, winjire mu mwanya wo kumva yuko ugiye kuba uri mu rukiza, winjire mu mwanya wo kumva yuko ugiye kubona umugisha ukomeye imbere yawe, winjire mu mwanya wo kumva ko ugiye kubona igitangaza, abana bagiye kubona igitangaza. Rela Imana ni igitangaza, n'ibyo ikora ni ibitangaza. Injira mu mwanya wo kumva yuko uzarama, injira mu mwanya wo kumva ko abana bazaba agaciro, injira mu mwanya wo kumva ko ugiye gukora ibirenze. Rela sika abo barozi bo gutera ubwoba bakoresha igihuha, usibye n'ibihuha n'amahembe bazayohereza. Ariko injira mu mwanya w'ubutsinzi, umenyesha abarozi ko hari Imana wizeye ari umutsinzi, idatsindwa ku rugamba, usibye n'amahembe n'ubutamikano bazabuguha. Ariko iza mu butsinzi umenye ko hirya butamikano hari Imana, hari ijambo ryabo muzarya ibyica ntacyo bizabatwara. Usibye n'ubutamikano bazohereza n'inkuba ziza zikubite ku buzima bwawe. Ariko umenyeshe ko hari ijambo ryanza ngo ntabwe nta n'ubuhanga nta n'inama byabasha kurwanya Uwiteka. Inkuba zose zikubita ntabwo ziba ziri kuri gahunda. Hari inkuba zikubita n'abarozi bazikoresheje. Ariko amasengesho, umunyamasengesho
ibyo bintu bikubaho byose Imana ikakurinda. Hari umuririmbyi wavuze ngo Imana irinda Abisiraheli ihora iri maso ntisinzira ntiwunikira. Iyo wamenye Kristo ukubaha Imana, Imana ikurindira mu maso y'abarozi. Imana iguha kubyara abarozi bahari, Imana iguha gucuruza abarozi bahari, Imana iguha gukora ibitangaza abarozi bahari, Imana iguha kwiga abarozi bahari, Imana iguha kuzamuka abarozi bahari. Batanga ibitambo bagasanga Imana iri kumwe nawe, baragucuragura bagasanga Imana iri kumwe nawe. Urankurikiye n'uyu mwanya Imana irakwimanye. Baravanga uzasara Imana ikaguha agaciro, baravanga uzagenda wunamye Imana ikaguha kugenda wunamutse, baravanga uzagenda uri kimuga Imana ikakurinda. Oh haleluya! Iyo wamaze kumenya Kristo wakurikiye, bavuga ko uzatoragura amashashi, Imana ikakwimana. Bavuga ko uzapfa ukenyutse, Imana ikakwimana. Bavuga ko uzasabiriza ukagaburira imfubyi mu cyimbo cyo gusabiriza, Imana ikaguha umugisha ukagaburira imfubyi. Bavuga ko uzapfa utabonye ibyangombwa, bakakubona viza bayibonye uri gushima wuriye indege. Uzagenda ubisimbuka, uzaba depasa mu izina rya Yesu, uzababanaho lerashakotre mandore pa. Uwiteka kurumye ngo shitse umutima mu ndutuze. Uwo mutima wawe uhagaze, ubwo bwo bufite n'ubwiki. Uwiteka kurumye ngo komera. Uzashaka uzambara agatimba uzagira agaciro. Uwiteka kurumye ngo komera. Uzatura muri uyu mujyi sige no mujyi no hanze uzahagera. Uwiteka kurumye ngo komera mama, komera papa, mushiki wanjye komera. Imana yakurokoye urupfu rukomeye, ikomeje no kukurokora. Haleluya, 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 haleluya. Imana yakurokoye urupfu rukomeye. Imana yakurinze cya gihe ugiye kubyara. Wabyaye bahari urabyara, wonsa bahari uronsa, abana bajya muri garidiyene bahari, abana barangiza segonderi bahari, ngo ubundi bwo bazabateza ibisazi. Uzabashingiza. Imana ikuye amatangazo ku bana bawe mabi. Hari imbaraga zirwanya abana bawe, izo mbaraga Uwiteka arazirukanye. Je kumenagura Uwiteka ngo hamwe nawe izere ko Imana ibasha kumenagura imigambi y'abadayimoni. Izo mbaraga z'amarozi mu miryango batakwifuriza kubaho, aho washatse batifuza ko watera imbere, aho batifuza ko wagira agaciro. Akira amaboko y'Imana kuramire. Menya ko Imana akurikirana, Imana ifite imbaraga. Ibyo bintu bigenda mu buzima bwawe, ibyo bintu bigenda mu nda yawe, ibyo bintu bigenda mu nzara zawe. Uyu munsi umuntu ajya kubona aricaye, wakabona ino rirabyimbye, ukabona ukuboko kurabyimbye, ukabona urutoki rurabyimbye, runganya umusozi, ntiwarutsikamiye, nta gasebe kajeho, bikabaye ikibazo. Indwara ikaba irazamutse, bakagusanzemo kanseri, ukabugiza ubumuga. Imana ikurinze imbaraga z'abakonikoni. Naho Satani ajya ahinjirira, agateza ubukene, agateza inyatsi. Indwara yose uzajya kwa muganga bakayibura, bakayishaka bakayibura. Senga univuze, senga ujye kwa muganga univuze. Imana izakora igitangaza. Hari abantu Imana igiye gukiza. Reka dusengera aba bantu bankurikiye. Urankurikiye, amarozi urwana urayazi. Uyu mwanya muri ubutumwa muri hishurirwa Uwiteka yamishuriye. Umuntu wese uri kurwana amarozi bita igihuhwa. Igihuhwa bisobanura igihuhwa, ibidahari. Kristo ni uhari, ibyo ni ibihuhwa. Ndagira ngo upfukame ngo usengere. Nirukana igihuhwa ku bana bawe, nirukana igihuhwa mu kazi kawe, nirukana igihuhwa mu bavandimwe bawe, nirukana igihuhwa ku buzima bwawe. Ndagira ngo upfukame ahantu uri, aho nkurikiye aho ari hose, Imana igukize igihuhwa. Data mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana yumva amasengesho, uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, uri Imana irindi jambo wavuze kugira ngo urisohoze mwami. Ndasengera umuntu wese waruhanganye n'ibihuhwa, waruhanganye n'igihuhwa, byari bimugeze kure, yarahanganye n'inkuru adahagazeho, yarahanganye n'ibihuhwa. Namenye kuri Imana ifite imbaraga, namenye kuri Imana ishobora byose, namenye kuri Imana izura, namenye kuri Imana ikiza. Ndamusengera hadukurikirane ngo umuhe ubuzima, umuhe imbaraga, umuhe ubwenge. Igihuhwa cyose yakimuciye intege
ndagihagaritse mu izina rya Yesu. Ayo marozi y'ibihuha ndayirukanye mu bwonko bwe, ndayirukanye mu muryango we, ndayirukanye mu buzima bwe, nyatesheje agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Ubutumwa bukomeye buhindura imitima y'abantu benshi, ari abanyarwanda, abumva ururimi rw'ikinyarwanda, ari abadiaspora, buri muntu wese udukurikiye ahaherereye urimo urarwana igihuha katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu Kristo. Izo nkuru mbi turazirukanye, amateka nahinduke. Ugereza abantu bawe kandi uhembure buri muntu wese, umuhe imbaraga zo gusenga no gukiranuka. Ufashe buri muntu wese, umuhe imbaraga zo gutsinda icyaha n'igisa nacyo. Umwinjize mu mashimwe avuguruza ibihuha, umwinjize mu mashimwe avuguruza ibihuha byose biri ku buzima bwe. Urakoze bikoze mu izina rya Kristo Nazareti, amen. Imana ibaho umugisha, Imana ibiteho. Icyiciro cya mbere, amarozi ajengereje abantu yitwa igihuha. Ayo marozi Imana ije kuyagukiza. Hanyuma ndakurarikira gukurikira ubutumwa, n'ubundi tuzakurikizaho. Ndabizi ko bizarangira wakira deliverance, bizarangira ukize, uragenda ukira. Kandi uko dusenga niko izi mbaraga zigenda zigusohokamo, niko zigenda zikuvamo, singizi gukuramo. Ariko Imana nizeye, Imana yayindi wizeye wakurikiye, uko tugenda tuhishura amabanga y'aya marozi, niko uko urajyana natwe, uko urajyana natwe tugasengana, niko ibintu biragenda bigusohokamo. Kuko Imana ikuntumye kugira ngo umutima wawe utuze, Imana igushoboze. Nimba ari amayinite yaguhe, nimba ari ubushobozi biguhe, nimba interineti yiguhe, ubashe gukurikirana izi gahunda kugeza igihe uzasobanukirwa, uzabaho wumva udafite ubwoba bw'abaguhiga, bw'abashaka kwica. Kuko hejuru yabo hari Imana ibaruta, hari Imana ishobora byose. Hari umuntu wize umwana we ngo mbarusha Imana. Uyu muntu yari amaze gusobanukirwa ko ibimurwanya byose nubwo bihari bitazamushobora, abarusha Imana. Imana ibamugisha. Umuntu wese uruhuwana n'igihuha amenye ngo nacyo kizamutwara, nta gihari. Yesu ari kumwe nawe. Bye bye, nakagaruka bye.